Ndagusuhuje wowe ukomeza kudukurikirana aho uherereye hose, abadiyasipora baherereye ku mugabane w'i Burayi, muri Amerika, muri Canada, mu Bufaransa, mu Butaliyani, abo bose aho badukurikira baherereye hose, ndasuhuza n'abaturanyi bacu abari muri Uganda, mu Burundi, mu gihugu cy'abaturanyi ba Congo, abari muri Tanzania, mwese ndabasuhuje aho muherereye hose. Ikiganiro ni cya kindi, ibyishimo by'umuryango. Twifuza kubaka umuryango nyarwanda, umuryango ufite ibyishimo, umuryango uzira amakimbirane mu ngo zanyu. Insanganyamatsiko y'uyu munsi, ingingo tugiye kuganiraho, ngiye kukugezaho ibimenyetso bizakwereka yuko umugabo wawe yarangije cyangwa se umugore wawe arangije. Ngiye kukubwira ibizamuranga. Benshi mu bagabo usanga bahorana urwikekwe mu gihe bamaze gutera akabariro, bakeka ko baba batitwaye neza mu buriri, ngo bashimishe abagore babo ntibagere ku ndondoro y'ibyishimo. Nyamara hari ibimenyetso simusiga umugabo ashobora kwifashisha akamenya ko umugore we yarangije. Ibimenyetso byakwereka umugore mukorana imibonano mpuzabitsina ko yageze ku ndunduro y'ibyishimo bye. Ibiranga umugore warangije. Ndakwibutsa, ndagushishikariza ko turi muri cya kiganiro cyubaka umuryango, ikiganiro gitanga ibyishimo mu rugo, ikiganiro gitanga ibyishimo ku bashakanye hagati y'umugore n'umugabo. Ndagushishikariza wowe utigeze ukanda subscribe, banza ukande subscribe kugira ngo tujye tugumya tubane umunsi ku wundi, ujye ukomeza udukurikirane umunsi ku wundi. Kandi ndagushishikariza yuko wakomeza ukadutera inkunga aho uherereye hose, inkunga iyo ari yo yose turayishimira kandi turayikunda. Wadutera inkunga ukanda subscribe, wakora share, comment, ndetse n'iyindi nkunga iyo ari yo yose, watanga ibitekerezo, watanga inama, n'izindi nkunga izo ari zo zose turazishimira kandi tukazikunda. Nimero yacu nayo urayisangaho hasi, uramutse hari ibirenzeho ugiye kutubwira waduhamagara cyangwa se ukatwandikira. Nari ngeze aho nkubwira ibiranga umugore warangije. Mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, ubusanzwe umugabo cyangwa umugore arangiza mu gihe ageze ku byishimo byavuzwe hejuru, igihe ari mu gikorwa cyo gutera akabariro. Nk'uko bizwi neza ko igitsina cy'umugabo cyafashe umurego iyo gisohoye, aribwo tuvuga ko arangije. Umugore we rero, kugira ngo uzamenye yuko arangije, ikikwereka ko umugore wawe arangije, clitoris cyangwa se rugongo ye isa n'isubiye inyuma, uburumbarare bwayo bukagabanyuka mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Iyi clitoris iba yahagurutse nk'uko igitsina gabo kibikora, cyangwa se nk'uko nacyo bigenda. Igitsina gabo kugira ngo umugabo umenye ko yarangije, nabikubwiye haruguru yuko igitsina cye kirahaguruka kigafata umurego cyane, icyo gihe aba yarangije. Rero clitoris cyangwa se rugongo y'umugore nayo isa nk'isubiye inyuma, ukumva irakomeye, ukumva yabyimbye, nayo niko bigenda. Ibyo ni ibimenyetso bizagenda bikwereka yuko umugore wawe arangije mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Noneho mu myanya y'imbere y'igitsina. Ndavuga igitsina gore. Maze umugore akumva utuntu tumuzengurutsemo umubiri wose, ako kanya umutima we uhita utera mu maraso agatembera cyane, imitsi igasa n'ibyimbye bitewe na bya byishimo bitangiye kumugaragaramo. Ndavuga ibyishimo byo kurangiza bidasanzwe, ndavuga ibyishimo byo kurangiza bidasanzwe byavuzwe haruguru aha ngaha. Ibi kandi ngo ibi ngibi ntabwo ari ibintu bidasanzwe, kuko umubiri w'umugore uvura imisemburo myinshi, ikagira umusemburo witwa endorphine, ukaba n'ubusanzwe utera ibyishimo by'umubiri mu buzima bwa buri munsi. Uyu musemburo buriya uba mu bintu bitera ibyishimo umugore mu mubiri we mu buzima bwa buri munsi, umunsi ku wundi. Turacyari mu kiganiro ibyishimo by'umuryango. Ibyishimo by'umuryango rero nta handi uzabibonera, nta handi uzabikura, ni umunezero wo mu rugo, ni umunezero wo mu buriri, ariko umunezero wo mu buriri nta handi uzawubona uretse gukora ibyo umugore wawe cyangwa umugabo wawe azishimira, ugakora imibonano mpuzabitsina mu buryo umunogeye, akishima, akanyurwa, akanezerwa. Nta handi rero uzajya ubyigira, nta handi uzajya ubona amasomo y'uburyo wabikora uretse kuri channel bita Ibyishimo by'Umuryango. Ndagushishikariza wowe utarakanda subscribe, ukanda subscribe, unabishoboye wakora share ukayigeza kuri bagenzi bawe. Ndacyari kukubwira ibintu biranga umugore cyangwa se umugabo bizakwereka yuko arangije. Nibyo ndi kukubwira, nibyo nkiri kukubwira. Reka nsuhuze abari hanze y'u Rwanda, ndavuga abari mu Burundi badukurikirana umunsi ku wundi, muri Tanzania, muri Uganda, muri Tanzania, muri Kenya n'ibindi bihugu byose byo muri Afurika bigenda bidukurikirana umunsi ku munsi. Ndagusuhuje nawe uri hanze y'umugabane wa Afurika, umugabane w'i Burayi, muri Amerika, muri Canada, mu Budage, mu Bufaransa, ibihugu byinshi, aba diaspora aho muri hose mudukurikirana umunsi ku wundi, mudahwema kudukurikirana, kanda subscribe. Reka nkomeze, ndacyakomeza nkubwira ibimenyetso bizakugaragariza yuko umugore wawe arangije. Ibyo bigafatwa kandi nka nyirabayazana yo kuzana amazi rimwe na rimwe ku mugore uri gukora imibonano mpuzabitsina arimo ararangiza. Umugore ashobora kuzana amazi mu gihe arimo ararangiza. Ntabwo amazi ku mugore aza uri kurongora gusa, no mu gihe ari kurangiza ashobora kuzana amazi bitewe n'imisemburo umugore afite, bitewe n'uburyo umubiri w'umugore umeze. Ashobora kuzana rero amazi rimwe na rimwe. Ibi byishimo bikaba byakurikirwa no gutera akaruru, umugore ukumva ateye induru, ukumva arasakuje cyane, agatera akaruru, agasakuza kubera ibyishimo. Ku bagore bamwe na bamwe, abandi bararira, abandi bakaniha, abandi bakanoshanya. Umugore ashobora kukunosha, ashobora kugukubita nk'urushyi, ashobora kukuruma, ariko ntago akuruma kubera urwango, ntago akuruma kubera ko akwanze, ahubwo akuruma akunosha, atera akaruru, aniha, araniha kubera yuko yishimye, kubera yuko yarangije. Yarangije imibonano mpuzabitsina n'ibindi n'ibindi bigenda bigaragara ku bagore barimo bararangiza. Ariko ibyo nkubwiye nibyo by'ingenzi bizakwereka yuko umugore wawe arimo arangiza. Igihe umugore wawe arangije, igihe utabonye ikimenyetso na kimwe muri ibi ngibi nkubwiye haruguru, ibi byose nkubwiye, mu gihe utabonye na kimwe ku mugore wawe, ntuzibwire yuko yarangije. Kandi ibyishimo by'umugore ni uko azarangiza. Buriya iyo urongoye umugabo, umugore ntarangize, umva papa we, abapapa nibo ndimo ndabwira, ntabwo ndi kubwira abasore, ndi kubwira abapapa. Umva papa we, mubwire, nutarongora umugore wawe ngo arangize, uzaba urimo uramwangiza, uzaba uri kumwicira ejo hazaza, uzaba uri kumwicira umubiri, uri kuwangiza, kubera yuko rimwe na rimwe arwara mu nda, arwara umutwe udakira, ahorana umushiha, ashobora no kurwara ibibyimba mu mubiri we kubera yuko utamurongoye ngo arangize. Ibizakwereka rero ko umugore wawe yarangije ni ibi ngibi nkubwiye haruguru aha ngaha. N'umugabo wawe kugira ngo umenye ko yarangije, nabyo nabikubwiye, nibyo nahereyeho nkubwira. Ubutaha nzakubwira ingaruka n'indwara bitera igihe umugore atarangije. Twari turi mu kiganiro Ibyishimo by'Umuryango, n'ahandi ni ku Byishimo by'Umuryango, niho uzajya ubisanga umunsi ku wundi. Ibiganiro byo nakagaruka, naho utaha, caho. Subscribe, umuryango uzira amakimbirane, umuryango uhoramo ibyishimo.